Ahagana mu mwaka w'1998 ababyeyi bagera kuri 20 batangiye igitekerezo cyo guhurira hamwe kugira ngo bashake igisubizo cy'irungu baterwaga n'amarorerwa ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Bamwe bari baricaye abagabo, abandi bafite abagabo bafunze n'ibindi byabahizaga mu bwigunge. Batangiye gushaka igikorwa cyabahuriza hamwe kandi cyabateza imbere. Nigo batekereje guhinga inyanya mu gishanga cya Rwampara. Aho hari mu 1998 ntizashoboye kwera kuko izuba ryabaye ryinshi. Nyamara ibintu byabaciye intege bifuje kugumana. Basabye Madamu Nyirahabi ya mbere Lydia umwe muri bo kubigira icyo wakomerezaho cyatuma bakomeza guhuriza hamwe. Kuri we umutwaro yari afite wari wo kwita ku bana bafite ubuzima bubi, maze batangirira kubana mu muhanda ubwo association garuka ibishinzwe ityo. Association garuka nkuko mumaze kubivuga twayitangije turi itsinda ry'ababyeyi twasengeraga hamwe, ariko tumaze kubona ibyo twagerageje gukora kugira ngo twiteze imbere twikenure bidatanze umusaruro ku bw'izuba ryabaye ryinshi muri 1998, basabye yuko nabafasha gutekereza ikindi gikorwa twakora. Kuko twese muri rusange hari ninge wari ufite akazi muri abo babyeyi bandi, nta bushobozi rero twari dufite bwo kuba twashinga igikorwa gifatika, ariko turabaganira twumvikana ko nk'ababyeyi icyo dufite kandi kitadusaba amafaranga ari umutima wa kibyeyi, cyane ko muri icyo gihe hari abana benshi bibandagaye mu muhanda. Turavuga ngo reka twegere bariya abana, nibura tubereke ko turi ababyeyi, ko tubakunda, ko tubatekereza, tubarema agatima. Twatangiranye n'abana bagera muri 20, ariko tubaha ifunguro rya saa sita ubundi bagasubira mu muhanda, ubuzima bukaba ubwo ngubwo. Ariko nyuma tuza kureba tubona yuko bidakwiye ko umwana akomeza kurererwa mu muhanda, ko yari akwiye gusubizwa mu ishuri. Niko gushaka dufatanyije nyine nabo bagira neza bagiye badutera inkunga buhoro buhoro bakagenda biyongera. Niko gushaka amashuri twabasubizamo, basubira mu mashuri bari baracikije, ubuzima butangira guhinduka muri ubwo buryo. Hanyuma rero biza kuba ngombwa ko twimenyekanisha mu nzego z'ubuyobozi, ari nako twahereho dushaka n'izina rya association garuka. Ufite ubuzima gatozi twabonye muri 2008, hanyuma tukaba twemewe nanone ku rwego rwa RGB, ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere myiza. Hanyuma twemewe kandi nk'ikigo cyigisha imyuga. Ibyo byose ni intambwe tugenda dutera buhoro buhoro, kandi twumva dukeneye gukomeza kwiteza imbere no kurushaho kunoza ibyo dukora. Ibibazo ababyeyi basanze abana bafite nibyo byatumye bakomeza kwita kuri aba bana ku buryo bunyuranye. Abana tuvana mu muhanda, icya mbere tubanza kubigisha ni uburyo bwo kwiyakira, kumva bikunze kandi ko bafite abandi bantu babakunda. Tugerageza rero kubaha urukundo ku buryo baza batwisangamo. Iyo bamaze kutwisangamo nibwo dutangira kuganira ibibazo by'ubuzima, kuko buri wese aba afite impamvu yamujyanye mu muhanda. Iyo rero agize amahirwe agatinyuka akabivuga, natwe tugakomeza kumukurikirana, hari igihe ageraho akakira ubuzima bwe kandi tugatangira kumugira inama, hanyuma tukabashyira mu mashuri. Hari abatangira mu wa mbere, hari abakomereza aho bari bageze, ku buryo rero icyo gihe iyo bamaze gutangira ishuri turakomeza tukabakurikirana, bakaza hano tukagirana ibiganiro, kandi nababwiye ko tubasubiza no mu miryango yabo. Iyo bamaze gusubira mu miryango biradufasha cyane, kuko dufite n'amatsinda y'ababyeyi bafite abo bana, tugerageza gusura mu matsinda yabo, kandi niyo bibaye ngombwa tujya mu rugo iwabo kureba ubuzima bafite. Icyo gihe rero uburere bwo mu ishuri bwo tubufatanya n'ababyeyi babo, ariko association garuka ikabishyurira minervare, ikabavuza ndetse ikanabagaburira.
muri cya gihe bari ku ishuri muziko abantu biga muri 9 ubu ngubu barya yo saa 6 ni muri urwo rwego nabo bagaburirwa ndetse bakanavuzwa kuri mutuelle de santé nayo itangwa na association garuka umwe mu banyeshuri biga mu by'ubutetsi n'amahoteli arakubwira icyo yongukiye muri iki kigo cyane cyane ku buzima bwe kuko yanahaje adashobora kuvuga ndetse atanashobora kugenda aza kumva nari ndwaye ariko maze bankoresheje ibintu by'amasiporo ariko maze kumva norohera uru rwaye kisha ndwaye mukongo guhagana he ahanga hagana hepfo cyangwa uharuguru hepfo hepfo harya ubu ngo wakunda mugafata ikintu nakyoza ngaho namuturebe kuri siporo yo kunama turebe ko byemera Association yagaruka mu bushobozi bwayo yagiye isubiza mu bashuri aba bana ikurikije ibyiciro barimo hari abana bakiri mu mashuri abanza cyane cyane mu rwunge rw'amashuri rwa Kimisange mu mashuri yisumbuye n'ubundi kuri uru rwunge rw'amashuri rwa Kimisange hari abari mu mashuri yisumbuye mu myaka inyuranye sanze bari muri computer lab aho bigira iby'ikoranabuhanga saha kandi Association yagaruka yagarukiye nayo ubwayo yashyizeho amashuri y'imyuga mu kigo cyayo dufite services zigiye zitandukanye kubijyanye n'uburezi cya dufite service ya mbere ni ishami ry'imyuga tukagira na service ya kabiri y'abana dutangira minerivare mu mashuri yisumbuye n'abanza mu mashuri y'imyuga dufite abanyeshuri batandukanye mu myuga itandukanye dufite 13 mu budozi uyu mwaka tukagira 11 mu butetsi n'amahoteli tukagira 9 mu bubaji tukagira n'abandi 11 mu bijyanye na sudire abo nabo muri uyu mwaka ariko ntabwo ari rwo tukibitangira kuko byatangiye kera nko mu butetsi n'amahoteli byatangiye mu mwaka wa 2006 kugeza uyu mwaka tumaze ku sohoramo abanyeshuri bagera mu 131 mu bijyanye na sudire tumaze gusohora abanyeshuri 56 kuva mu mwaka wa 2013 nisa nkaho itangiye itinze ahandi nko mu budozi naho tumaze gusohoramo 32 nayo yatangiriye rimwe na sudire mu bijyanye n'ububaji naho yatangiye bitinzeho gato ya mwaka 2008 dufitemo abanyeshuri nabo 59 tumaze gusohoramo muri abo banyeshuri rero abagiye barangiza hari abishingiye utuzi twabo bafite amatoriye nk'ano hepfo mu cyumba ati turabafite no mu miduha abandi barangije mu butetsi n'amahoteli bakora mu mahoteli atandukanye hari igice cy'ububaji hakaba gusudira hakaba n'ubudozi ndetse naho bigira iby'ubutetsi n'amahoteli Ababyeyi bakorana na association garuka nabo baravuga icyo byagiye bibamarira mu mibereho yabo ya buri munsi. Garuka ni umuryango mwiza cyane ufasha abantu utitaye uko umuntu uwo ari we wese ameze ugiye abagana wese baramufasha. Noneho twebwe tukaba turi mu matsinda twa uko turi dufashwa na garuka turi mu matsinda nk'ubu tsinda rya Nyarurama turi abantu 12 kandi itsinda ryacu pe ni itsinda rikomeye cyane turasurana turatangana amafaranga ku buryo twanafunguye konti turimeze neza itsinda rya Nyarama ndumva duhagaze neza cyane mbega urebye ni nk'akantu twiki ni nk'ikimina twashyizeho mfite abana bwite abana 10 muri abo bana 10 rero nuvuga ko ari njye wakoraga njyenyine kugira ngo babone icyo barya baryaga ruko mvuye gukora ubwo rero maze kurwarira yabaye ngombwa ko nza kubura uko ndihira abana ubwo rero garuka yo kagira imana imbere agaruka iza kumusanga mu muhanda imusubiza mu ishuri ndashima imana ngashima na garuka ubu ngo bari mu mwaka wa 5 asogondere mu mwaka wa 5 arimo kwiga mu ngororero ubwo rero yangiriye umumara imfasha gutyo kuva nayimenya ntacyo nayiburanye rwose Tumaze kuganira n'ababyeyi turakomereza kubarangije amashuri y'imyuga bigiye muri association garuka uyu giteje imbere ku buryo bugaragara yitwa Steven Mico myiza yamaze kugera kuri byinshi nabashije kwiyubakira inzu basha no kwibeshaho mu buzima busanzwe ubu nana kimwe
gikenerwa mu buzima cyane niranje kukigezaho uko byamera kose igihombo cyajemo nago yajya munsi y'ibihumbi 150 ku kwezi ubwo icyo gihe abakiriya bababaye bake krizi baya ibimeze nabi mu isoko rya bumiduha aha ni mu murenge wa Rugarama hari umudozi wabyigiye muri association garuka nize ubudozi nize kuri ADPR Rugarama ariko igihe kiragera njya guhugurwa muri association garuka bitewe nuko ibyo naye nize byose ntari nabyize ngo mbirangize njya mu mahugurwa yaho kugira ngo ibyo nize byose mbirangize umuntu akora umwuga yarangiza akanisigama bikemera kubera ko biterwa n'amafaranga uyu munsi ushobora kwinjiza amafaranga menshi ejo kwinjiza make ariko binisigama bitewe nayo winjije mu barangije iby'ubutetsi n'amahoteli kandi uyu nawe agiye kukubwira ibyo amaze kwigezaho yigiye muri association garuka nabashe kwitunga mba kubera akazi bamaye kambere umugisha mbasha gukemura ibibazo byanjye nkakemura n'iby'umuryango wanjye bifashijwemo n'abayobozi banjye mu mafaranga nkorera muri association garuka tugana ku busozo ukomeze gusobanukirwa na association garuka reka dutumire madame Lydia Nyirahabi ya mbere umuyobozi wa association garuka akaba n'umwe mu bayishinze akubwira icyerekezo bafite ndetse n'icyo bakwifuzaho kugira ngo urere bw'abana burusheho kuba bwiza icyo twasaba abantu bose bafite umutima ufasha barumva ko icyo gikorwa kiremereye nubwo hariho gahunda zitandukanye za leta ndetse n'indi miryango nterankunga ariko mu byukuri haracyakenewe kongerwamo imbaraga kugira ngo dukumire cyane cyane dufashe umwana atari yagera aho yishora mu biyobyabwenge gufasha abana mu ngo gushyigikira gufasha imiryango ikenye kugira ngo ibashe kugira nawe uburyo bwo kwiyubaka ejo abana bacu tubaramire hakiri kare batari bangirika kuko arizo mbaraga z'igihugu cyacu uburere bw'abana nanone ahanini usanga bupfira no ku babyeyi bwabo ugasanga nk'umubyeyi aravuga ngo njyewe mfite ibibazo byanjye ngomba kujya gushakisha ariko akibagirwa ko no mu byo agomba gushakira igisubizo n'uburere bw'umwana bumureba ni ngombwa rero yuko ababyeyi twifuza kubakangurira yuko nanone gukurikirana imibereho y'umwana akamenya uko umwana abayeho icyo umwana niba umwana afite ikimutunga akamenya uko umwana yiriwe n'uko umwana yarariye ntabe tereriyo donc niko kuzuza inshingano za kibyeyi turarangiza dushimira leta y'ubumwe bw'abanyarwanda idahema gukangurira buri munyarwanda kubahiriza uburenganzira bw'umwana turashimira byimazeyo ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro n'ubw'umurenge wa Kigarama kubw'inkunga inama no kutworohereza muri iki gikorwa by'umwihariko turashimira kandi ubuyobozi bw'umurenge wa Kigarama hamwe n'ubw'akarere ka Kicukiro bwadufashije kwagura imbago z'ubutaka bw'aha dukorera bakaba baratweguriye aka gasozi kari haruguru yacu mureba ngo tugashyireho inyubako twateganyiriza imyuga yo gufasha aba bana ariyo irimo kudoda kubaza gusudira n'ibindi no kwagura ibijyanye no guteka n'amahoteli twamaze gutangiza Association Garuka inagira kandi umwanya wo kwidagadura no gusabana hagati y'ababyeyi n'abana cyane cyane nko ku minsi mikuru. Abana bahoze mu muhanda bashobora kwiga bagasubirana ubuzima busanzwe kandi bagashobora kugira aho bigeza bakagira n'icyo bamarira abandi ndetse bakagirira n'igihugu akamaro. Nawe gira uruhare mu gufasha ababaye cyane cyane abakiri bato uzaba wubatse ejo hazaza.